Dutangiye episode ya mbere ku kiswe Manati hamwe na Saga Mwiza. Dutangiye saa 7 z'ijoro. Mu gutangira, akamoto katambukaga, ndetse uko gatambuka gaparika hakuno ahantu hameze nk'ari kwa muganga. Mubonye ambulance, havamo umudamu yihuta. Buretse gato madamu, buretse, ushinzwe umutekano. Khanna मेरी Amazina yanjye ni Shuka, njanga kureba umuvandimwe wanjye Sonia Kana ugiye kubyara hano indani mu bitaro. बहन है सोनिया खन्ना, अंदर डिलीवरी है उसकी। Kumara kwivuga ati umwana n'ubundi bamaze kumubyara. जाइए, मिल लीजिए। Yabyaye umwana w'umukobwa, genda uhure nawe. Niyo magambo yose bamubwira. Ya, hari amakuru asohotse muri kano kanya. एक सुकून देने वाली खबर महाराष्ट्र से Amakuru yaturutse mu muryango wo kwa ba Maharashtra, ayo makuru akaba avuga yuko habayeho kwatakwa kw'ibyihebe. सामने आई है, जहां एक गरीब किसान Ndetse umukobwa wari umuhinzi w'umukene, bisa nkaho yagiye ahura n'ibibazo byinshi cyane bitandukanye. तमाम चुनौतियों Uyu mudamu baramuyobora. परीक्षा में टॉप किया है। बच्ची कैसी है? Ndetse ngo akaba yarakoze ikizamini cya IAS. Katurore ati umwana ari hehe? Ese umwana yavutse atuzuye? बहुत पहले ही हो गई बच्ची। Niyo makuru bamuhaye ko umwana avutse atuzuye, yavukiye ku mezi 6 n'igice. Iki yikanzemo. 6 महीने में? Amezi 6 n'igice n'umwana avukiyeho? Ese umwana yaba ameze neza? Arabaza. क्या आई है? Yahanganye n'igeno rye. होगा ना उसको। Bisa nk'aho bamutangiye indahiro nyinshi cyane ku bijyanye no kuvuka n'igeno rye. Sonia ने Ese umuvandimwe wanjye Sonia yaba yahuye n'umukobwa we? Uyu mwana ntabwo arahura n'umwana we. NICU. Umwana ari muri nero, muri NICU. Ngwino njye kumukwereka. Baje kureba hamwe bashyira utubebe tukimara kuvuka ariko twavutse tutujuje igihe. यहाँ पर। Umwana ko atari aho, umwana ari hehe? यहाँ नहीं तो फिर? Nimba atari ahangaha, yaba ari hehe? Tuza madamu. जगह पर ही होगी ना। Hari ahantu ashobora kuba ari atekanye, ashobora kuba ari kumwe na mama we. Khanna. Sonia Kana wabyaye umukobwa. भगवान से। Hagati aho urifuza iki? Wifuzaga umwana w'umukobwa cyangwa umuhungu? Nifuzaga umwana wisanzuye. Ati ndifuza kubaho mbohotse, ari free. Niyo magambo yasubije. मुझे मेरी बहन सोनिया खन्ना से मिल Ndashaka guhura n'umuvandimwe wanjye Sonia Kana, ari hejuru mu cyumba cya 12. Undi ati sawa. हाँ, okay. Uhita ukata aho ngaho ibumoso. शहर है। Urabizi, hano ni muri Mombai, umujyi w'ibirota. में भले ही ना हो। Hano buri muntu wese ntabwo ajya aryama, buri muntu wese aba afite inzozi. पूरे भी होते हैं। Ndetse inzozi zigomba kuba zakuzuzwa. बच्ची के लिए सपने देखना। Nawe watangiye gukurikirana inzozi zawe uhereye none n'umukobwa wawe. Kumbe ahanga umuvandimwe wa Sonia Kana Shutra arimo araje. ना ये। Umuvandimwe wawe yahageze. मुझे नीचे ही मिली। Nahuye nawe hasi mu kanya, arabaza ko bageze ahangaha. Jya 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 jya. I need to rest. Nkeneye kuruhuka muga. आप उसे थोड़ी देर वेट करने के लिए बोले। Wagenda ukamusaba akaba antegerejeho gatoya ndetse cyane. बाहर जाके। Ese waba usohotse hanze? Niko umubyeyi umaze kubyara yasabye umuganga uri ahangaha, ni umunasi, bamwe twita abaforomo. Hano mama ari kumwe n'umwana, ariko mu bigaragara mama ntabwo yishimiye umwana. Kugira gutya ahita afungura. Nyagasani, yivanyeho byari bimucometseho bya serumu. Bakwereke sasa wa mubyeyi hanze, bisa nk'aho ari imiyaga myinshi cyane yenda kubyara n'imvura. Ni saa 7 z'ijoro mbibutse. Burije cyane yasohokanye. लोग इतनी बड़ी लापरवाही कैसे कर सकते हैं? Gute utabasha kwita ku muntu? बच्ची कहाँ है? किसी Ntawamenya mama n'umwana bari hehe. को किसी ने Gute bishoboka? बाहर जाते हुए। Gute mwasiga umuntu wenyine? Musuzume amashusho yafashwe na kamera. पर आप निश्चित Hano nta kamera zihaba. Wihangayika, umuvandimwe wawe ashobora kuba ari ahantu ari. अभी कुछ घंटे। Ku rundi ruhande, nibwo akimara kubyara, amasaha make ahise. इसी हालत में माँ जाती। Nta mubyeyi wagenda ari muri iriya condition akimara kubyara. Bakivuga ngo nta mubyeyi wagenda muri iriya condition akimara kubyara, dore nguyu yasohotse afite rwa ruhinja mu ntoki. Karabaye nyagasani, nibwo yari akimara kubyara, nta masaha menshi aratambuka we. अब कभी कमजोर नहीं। Sonia buri gihe yahoze ari umunyembaraga. 6.5 महीने में दवा Kuki yafashe imiti? पता की। Bisa nkaho yafashe imiti, iyo miti yafashe akaba ariyo yatumye abyara umwana w'amezi 6 n'igice. Umwana yavutse ataruzuza igihe cyo kuvuka. Turabizi ko umwana avukira amezi 9. मैंने Ntabwo negeze ngira indahiro ntanga. ये कभी नहीं। Nta nubwo negeze nifuza ibi ngibi ubwanjye. जो चाहा है वो इसके। Ntabwo nazigera ngera ku cyo nshaka ndi kumwe n'uno mwana. Nyagasani, kuki mama ajyanye umwana? Bisa nkaho yaje kumuta. अपने सपनों Ntabwo natanga igitambo cy'inzozi zanjye, niyo magambo yavuze. Ahita arambika umwana ahangaha, ahita yerekera. Murebe sasa, bisa nkaho wagira ngo uno mubyeyi yabyaye atarabyifuzaga. Yo, mu gihe abandi bagira ikibazo cyo kuba batarabashije kubyara. N'abandi bakagira ikibazo cy'uko wenda babyara abana bagapfa. Namwe mundebere, umubyeyi yafashe umwana aramujugunya, aravuga ngo ntabwo yazigera agera ku nzozi ze cyangwa se ku biroto bye ngo ari kumwe n'uriya mwana. Yaragiye amutereka ahantu hafi y'umugezi, hano imvura ishobora no kugwa amazi akana kagatwarayo. Dore saa 8:30 z'ijoro, hari abana bari hakuno baje aha ngaha kumva akayaga. Tugende, tugende, nkeneye gutwara ubwato. Ardasi we! तू कभी पहले अदर छोड़ता नहीं है। Ntabwo ugomba guhomba Ardasi ya mbere, sibyo? Ntabwo bishoboka. Bahungu namwe bakobwa, mugende vuba vuba, mugende, hagiye kugwa imvura imwe mbi cyane. Bana bato, mugende, mugende. Tugaruka hakuno sasa ku murimo wa muvandimwe wa Sonia, Sonia Kana wundi avayo. Sasa umwana kuza yumva hari uruhinja rurimo rurarira hakuno. Yaraje yicara ngaha, kumbe hari akabebe karimo kurira. Uyu arakumva, kabebe kararize, umwana wari wicaye ahangaha arakumva. Turacyatangira bakise Manati, ni episode yako ya mbere. Ndacyari Saga Mwiza, discipline rero gasobanura umwana w'Imana. Disi turi kumwe, ibintu aba ari uburyohe. Hindukira ubwira mugenzi wawe ngo urasetsa. Ah, mwana mutoya, ngwino. Mwana muto waje ahangaha gutwara ubwato uri wenyine. Sonia yataye umwana hakuno aragenda. Wa muvandimwe sasa.